bakunzi bacu bakunzi ba channel ibyezwe updates nonge kwasuza ikiri cya kiganiro babivugaho iki uyu munsi tuje tugiye kuvuga ku DJ DJ Brianne nkuko title ibivuga ese DJ Brianne yabari umutinganyi icyo kibazo gikomeje kwibazwaho bitewe nibyo DJ Brianne we ubwe yitangarije kuri Twitter ejo hashize DJ Brianne kuri Twitter akaba yaranditse agira ati Boss Queen arangije imbere yaho ashyiraho ibendera rigaragaza abantu babatinganya iyi post rero akimara kwishyiraho abantu benshi bibaje ese uyu nawe yaba yarinjiye mu bantu babatinganye murabizi mu minsi ishize hari hamaze iminsi havugwa izi nkuru cyane ku musore witwa Twahirwa Moses abantu rero bari kwibaza niba na DJ Brianne nawe byari uko bimeze nawe yinjiye cyangwa asanzwe ari muri abo bantu DJ Brianne rero amaze gupostinga ibyo bintu nkuko muri kwibona hano kuri Twitter abantu babisamye hejuru cyane batanga comments zitandukanye mu byo abantu bavuze haru uwitwa Paul wayese agira ati ese Bria wabaye mutinganye cyangwa nuko bamamaza gusa ntumutaze nabazaga gusa ariko niba ari byo wibuke ko uri umukristo ntukamamaze imigambi ya sekibisha gibyo ibyo yahise yandika gusa DJ Brianne munsi yahise amusubiza arambwira ngo sindi we sheri undi muntu witwa Jean Bernard yagize ati aha amafaranga akubise ngo haroroha irimbukiro rikomeje kutwakira abo twitaga nka public figures nibo sekibi akomeje gukoresha ngo boreke imbaga nyamwinshi n'ukuba maso witwa Rukundo yagize aturumva umugabo atakunyura koko babyita gupfa uhagaze imana ibyangurunuka pu inkozi z'ibibi gusa witwa Delphine we yaje aravuga ati byavuzwe kera ahubwo nuko ngo ubikora mu ibanga rikomeye cyane n'abasharoni n'abandi ariko ndakwikundira no matter what hari uwagize ati ndumiwe urya bose bahurira ku kantu ko gutwikira umutwe bagasiga akantu kameze nk'isunzu imbere turabamaganye pe uwitwa Benjamin yagize ati icyo mutabona se ni iki icyakora murabikora imana ikabihorera mukibwira ko ihwanye namwe witwa Fishagar we yageze ati no ibyo bakuvugaho none se ibyo bakuvugaho nibyo ko mbona ntabyumva neza witwa umusore wemera we yageze ati dore na cyakimayibobo nacyo burya bagicukura mu mwoyo pe yewe ngayo nguko witwa Muhima Duso yageze ati karabaye nawe ukaburi declare uwamahoro we yageze ati uyu mugore akunda kashi ntiyabura Big Uncle yageze ati shitani yigendera ese mwese mwambara bimwe cyangwa ni uniform uwitwa Isume y'inzowe yageze ati gukomeza kubihisha biranze uwitwa Jafet we yageze ati ntacyo bashigaje uretse kutuzanira shitani uwampa ububasha nabatuza induba ngibyo ibitekerezo bitandukanye byatanzwe kuri post ya DJ Brianne ariko hari aho umuntu umwe yanditse amubaza niba koko DJ Brianne nawe yaba yinjiye muri bino bintu gusa nkuko yabivuze DJ Brianne yahise amusubiza amubwira ngo sindi we nyuma y'iyo post DJ Brianne yaramaze gushyiraho nyuma y'amasaha make cyane yahise yongera arandika kuri Twitter aravuga ati ndababonye koko murayagara umuntu agapostinga ibifite umumaro mukifata nk'abatabibonye
ariko amanjwe yo muzi kuyagiraho ibitekerezo koko ashyiraho utuye moji duseka cyane ahita yongera hasara avuga ngo ngaho musare ahita yongera araseka gusana none ashyiraho rya bendera ry'abantu babatinganya nyuma y'ibyo ngibyo yaramaze gutangaza nabwo abantu batanze ibitekerezo bitandukanye kuri ibyo ngibyo hari wahise avuga uwitwa inganzo yageze ati ariko banza uziko uri mu bavuga rikijyana ubwo yamubazaga hari waje uwitwa Chibudi Chibude aravuga ati amagambo gira ntahwanye nuko ungana pe ikosore mu mivugire cyakoze ibyamamare murasetsa ubu uzaburira ngo wabuze abagukunda cunga ibyo uvuga pe uwitwa Ice Prince yagize ati yego mabuja erega ufite yajya aragenda ni gutekereza umwanya ufashe wandika andi manjwe nkumvangiriye impuwe abasazi ugiye gusanga indera umuheburayo we yageze ati kwanda kwawe na amahitamo yawe watujijisha utabikora it's up to you umwe uwitwa umurera yageze ati shu warunteye ubwoba pe Brianne I just wanna say I love you baby uwitwa Somana yageze ati twabibonye nyine namwe mwinje mu muryango se ngo tubimenye ibidafite umumaro ntibikaducire ishati uwitwa mwandishi Musa yageze ati ubona rero ko LGBT ariyo ifite akamaro acyaho tuye moji tugaragaza ko ibintu ari umwanda uwitwa Sawa Soye yageze ati nubundi ukunda kashi ntiwagotwa ubwo nyine wariye uraduhombeye hari wageze ati iyo umuntu yasaze abayumva ari we muzima kurenza abandi bose uwitwa Ntiruterwa yageze ati nushaka utingane ko ari wowe uzagenda winera hari ubwo ari njyewe uwitwa Kaneza we yageze ati wikanze iki kirazira gusinyira undi muntu ataguhaye uburenganzira hari wageze ati nawe se urashaka kwanda semaye uwitwa Cyusa we yageze ati dusazwa n'iki se ubu ibi urabona byadutungura n'imyaka tumaze tubikuziho nta birenze kabisa ngibyo ibitekerezo byatanzwe kuri post Brianne yaramaze kugushyiraho bakaba bavuze ibintu bitandukanye nubwo yabyanditse gutya ariko harabakomeje kugaragaza yuko DJ Brianne ashobora kuba nawe ari umutinganyi ariko nyirubwite we ubwe arabihakana nkuko twabivuze haruguru akavuga yuko atari umutinganyi mwakoze cyane kudukurikira iyi ni channel ibyezwe updates mukomeze mubane natwe mu biganiro bitandukanye ndetse no makuru agezweho atandukanye.